Abakobwa badutindije. Sinzi ibyabatindije nanjye. Gusa man, ndi kubona wagira ngo bari hafi kuza. Gusa ubu bari hafi kuza nabo, ntabwo badutenguha. Ubu bari hafi mu nzira. Ubona se Namenye ko hari ubundi buzima hejuru y'ubwo tubayemo. Namenye ko hari izindi mbaraga. Ndabona ariko mwari mwadutindije amasaha yose tumaze twicaye ahangaha. Dore ko akabuno kari kagiye gushya kubera kwicara ahantu hose. Nyine twabatindiye, nyine mwari nyine mwakoze. Tubatembereza muri karitsiye, dore ko byagenda neza. Ntabwo. I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I wasn't enough. We danced the night away, we drank too much. I Nanjye nzagera muri urwo rwego ryari ra yewana? Ariko nanjye ndabura imyaka mikeya, ariko nanjye nzagera. Reka mbe nigendera da. Papa miya bugacya wansaba mama zizigikara nagira amazi nyumuza ababwiye amazina bimakasa nagira n'ikibindi mama mi mami basi nanjye kurumi nanjye nkafata. Karani rero, mama we hari ibintu ari yantumye ndikubwire n'imbere y'uyu mukobwa nyine ndi kubona uri kumwe nawe. Iki se sha? Mama yari yambwiye ati ngo biriya biragora winyariye nyine, buriya ngo wibuke gutakara ngo ubyanure. Uri kunsebya mwa? Ntabwo ari ukugusebya kuko yari yantumye, kandi buriya ni ibintu byihutirwa, kandi ngo na yapo warabineye, ngo mama we ntabwo yakujugunye, ngo wihangane ugereyo nayo ngo uyanure ugiye kujugunya hakiri kare nyine kugira ngo ugoroba, dore uri umugabo. None reka manze nkubwire sha, naba nkubwiyeho hari n'indi ngeso eshatu nkuzi: kunyara ku buriri uri umuntu w'umusore, kuraza akaboko mu nkono uri umuntu w'umusore, no kubyuka ugatona mu maso nk'umukecuru w'imyaka 1000 nako. Buriya nabwo izo ngeso uyu mukobwa azimenye neza. Nshebeje mwana, ubona utuma kiriya cyuki kincika sha. Uriya nta musore urimo nawe nawe. Uriya size man niwe ahubwo reka tumubwire. Yes. Welcome. Ayisi njangwe ite sha petit sundi, amakuru se? Arya umuntu unyara ku buriri burya aratereta wana. Reka reka. Uzi ko nanjye nzajya nsunda wana, nakubona uba uri ku cyane se mwana, wasizemo santimetero 2. Kugira ngo se hanatanga. Ushaka gusundira imihanda n'ubundi we ndimo nkubona Reka neza. reka reka. Ushaka gupovoka tu nese man, ibikosi usigaye ufite muri iyi minsi bingana iki? Ni ibihe se? Azi ko nanjye nzagera kuri level yo kujya mpeva ibyana nkabishobora wana. Umwana arumva muze ejo bundi agishira urutoki mu kanwa ari kurunyunya, ahubwo Yewe. Ateresha umukobwa gute? Ibyishimo urimo byo kubumbura za diyama mwa? Ni ibyishimo byo kuba ndi kumwe n'icyana. Mbese mwana, ko nzi ko nta matora ugira, urara ku byatsi, umukobwa uzajya umuraza ku byatsi? Ndayifite mu rubiri. Wayibuze ryari? Nayiguze ejo Watinye bundi. kuyigura kuko unyara ku buriri urana n'iki n'iki. Aya, Ahubwo Mary sister, ahubwo reka yarayiguriye nkubwire ahubwo. njye twakikomereza kuko n'ubundi njye ndi Ese umuntu man? ufatika n'iki n'iki. Umuntu unyara ku buriri urareba ubu twaguma ku Ahubwo nyine bari kumbeshya. Uyu mwana iyo bamusigiye po ayinyweramo igikoma agira ngo ni bebero kuko Reka twigendere man. Reka twicomokere bantu, reka. Tumukereye muko nawe, reka tugende sha. Wowe na How many times would they tell you before you know that Nigeria is not?